wabuza wagurira smartphones nziza zigezweho cyangwa computers speakers zidunda accessories za phones janye na style zawe Gana the new species wabasanga kwa makuza iruhande rwaho binjirira muri parking yaho cyangwa kuri wawe.thenewspaces.com bakaba bakora na delivery cyangwa ubahamagare kuri 0781 4143 ni the new species beyond expectations Inama y'umunsi Mu rugo iwanjye nari nturanye na famiye ifite urugo rwiza umuturanyi wanjye n'umugabo we bari bameranye neza bishimanye kugeza ubwo numvaga bitangiye no kuntera ishyari nakomeje kujya nitegereza uwo muryango nkareba uburyo iyo batashye umugabo ava mu modoka akabanza akajya gukingurira umugore w'urugi natangiye no kujya mbipfa n'umugabo wanjye mubaza impamvu watari romantike nk'abandi bagabo atazi gutanga keya no gutetesha umugore dutangira kujya dutongana kenshi dupfa icyo kintu rero mpura na wa mugore w'umuturanyi wanjye ndamubwira ntisha gishimira imana ko yaguhaye umugabo mwiza yaguhaye urugo rwiza ibaze umugabo wawe utajya winubira na rimwe kugukingurira umuryango w'imodoka ukabona gusohoka akabikora buri munsi uri iyo wirebye wumva udakomeye igisubiza umugore w'umuturanyi wanjye yampaye cyarantunguye yagize ati have a shy cecekere ntabyuzi Urugi rw'imodoka rwarapfuye sinabasha gufungura njyewe ndi imbere niyo mpamvu abanza gusohoka kankingurira nawe kandi abikora yijujuta ngo si uzarota rukoresha things are not always as they seem ibintu iteka ntibiba biri nkuko bigaragara nta rugo rutabamo amakimbirane ndetse aranasanzwe mu rugo no mu rukundo ahubwo ikidasanzwe ni igihe abasenyeye uyu munsi ndashaka kukubwira ibimenyetso bitanu bizakwereka kuri muri toxic relationship ijambo toxic rishobora kuba atari ubwa mbere mu matwi yawe ariko ari bwo bwa mbere ugiye kumenya icyo risobanura Toxic ni ikintu kibi kica kimunzwe n'uburozi n'agahinda n'amahane ni ikintu kiri dangerous hahandi ubuzima n'amarangamutima yawe bihungabana ndashaka kukwereka ibintu bitanu bigaragaza kuri mu rukundo ruri toxic kuri muri relationship kuri muri mariage iri toxic number 1 ikimenyetso cya mbere kizakubwira kuri mu rukundo urugo cyangwa se ubushuti utakabaye urimo is that you give far more than you take utanga byinshi cyane kuruta ibyo wakira yancuti isaba amafaranga ariko wowe utaye yabonaho wa wundi usaba service akakubwira ko ahuze ariko yaba ari ugukeneye umwanya kawubona if you allow people to make more with the draws than deposits in your life you will be out of balance and in the negative know when to close the account baby niwemerera umuntu gukomeza kukubikuramo ibiruta cyane ibyo kubitsamo uzisanga usigaranye umutima uri mu busa niba byanze your friendship nimuyifunge let's be honest wumva byashoboka gukomeza kubikuza kuri konti utabitsaho number 2 ikimenyetso cya kabiri kizakubwira kuri kumwe n'umuntu mutakabaye muri kumwe uri muri toxic relationship uri muri toxic marriage they will use negative language they will call you names uyu ni wa muntu ukubwira ijambo atabanje no gutekereza ku buremere bwaryo n'uburyo rishobora guhunga abanyamaranga mutima yawe wa wundi uguca mu ijambo ntani excuse cyangwa se ngo aze kongera kuguha umwanya uvuga icyo washakaga kuvuga iteka bakubwira ngo ceceka wowe ntabyibuze ubundi se wowe iby'imipira wabimenyute ibya politiki bizute byibuze se atubashye igitekerezo cyawe ntiyanubaha n'icyo uri cyo kuri we baby si ngombwa kubasaba kukuba ariko winabemerera kugusuzugura ikimenyetso cya gatatu kizakubwira kuri kumwe na toxic person n'umuntu mutakabaye mugendana is that they make you feel like a failure all the time ni wa muntu uzajya uhora ukwibutsa amakosa yawe yo mu gihe cyashize uhora ukwereka ko wahisemo nabi iteka kugereranya n'abandi wamubwira ko ugiye gusaba yakaza ati rikuransetsa wibwiye se ko wowe wapfa kukabona ninde ukuzise hariya wamwereka ibisuko ushaka gushyiraho ati
ibi bibera abantu bafite agahanga kanini. No baby, iryo bara ribera abantu b'inzobe cyane. Mbese ni wa muntu iteka utuma wumva kuri munsi y'abandi. Ndashaka kukubwira sign number 4. Icyakane kizakubwira kuri muri toxic friendship, toxic relationship, cyangwa se uri mu rushako utakabaye urimo, is that the other person is making you do things you don't wanna do. Uyu ni wa muntu uguhatira gukora ibintu udashaka. Ashobora kugusaba kumuherekeza ahantu utashakaga ko mujyana kandi ntiyemere kuhakana. Ashobora kugukoresha imibonano mpuzabitsina ku gahato. Akubuza gukora ibintu azi neza ko ukunda. Ati, no, urabizi ko ntakunda kukubona wambaye ipantaro. Niba udashatse ikanzu cyangwa ijipo ntunge inyuma, ubwo tubyihorere. Ntiyita ku byo ukunda, ahubwo agukoresha ibyo wakunda. Agukura mu kazi kawe, muri kariyeri yawe, muri passion yawe, akakuzana muye. Ishuri adashaka abana ntibashobora kuryigaho. Umukozi atakunze ntabakiraye mu rugo. Simply because he's a man, it doesn't mean he's always the last decision maker. Kuba ari umugabo ntibivuze ko buri kimwe cyose ari ugomba kugishyiraho akadomo, ari ugomba kugifataho umwanzuro wa nyuma. Sweetheart, uzi ko nyuma ya yesi ugifite no nk'indi option, nk'andi mahitamo. Learn to say no without explaining yourself. Iga kuvuga no, umenye guhakana, kandi no yose iteka si ngombwa kuyitangaho ibisobanuro. Number 5. Icya gatanu kizakubwira ko icyo ari cyo gihuru urukundo karuvamo niba bigishoboka, is that you are always fighting. Iteka muhora mutongana. Bitaba intonganya bikaba impaka. Mbese hagati yanyu hahora umuriro. Muhora muri ya makimbirane. Inshuro babara ziruta kure cyane izo wishima. Ni kenshi cyane wisanga uri kubwira inshuti zawe uti, shara no twashwanye, tumaze iminsi ibiri tutavugana. Anamamagara. Anyway, natamamagara azabyihorere nanjye sinjye ugomba guhora ari njye wandika mbere. Kandi koko uwo mugenzi wawe kuko ari too selfish bikarangira adahamagaye. Ariko kuko ufite ubwoba bwo kwibona uri single, bwo kumara ukwezi nta ukubaza uko wiriwe, uko waramutse, nta ukubwira ko wambaye neza, uvuga neza, ukongera kwisanga wamuhamagaye nanone. Ariko ubundi uvugishije ukuri, uretse ayo magambo asize umunyamatwi yawe ahora ashaka kumva. Igihe mumaranye, niki kindi mwagezeho gifatika? Kuba muri kumwe n'iki byakunguye utari ufite mbere y'uko muhura. Kimwe nshaka kuzirikana n'iki, niba ushaka ko umuntu akubera marayika, nawe banza umuremere ijuru, kuko nta marayika utahi kuzimu. Inama y'umunsi. My people, nitwa Claudette Nsengimana. Uyu munsi rero mbafitiye inkuru nziza. Mwagiye munsaba kenshi kujya mbandikira amwe mu magambo mba nakoresheje mu nama y'umunsi, cyane cyane ariya mvuga mu Cyongereza cyangwa se mu Kinyarwanda. Like nk'akantu kagufi ushobora gusigarana mu nama y'umunsi y'iminota hafi icumi bumaze kumva. Ibyifuzo byanyu rero kuri njye ni nk'itegeko. Nabikoze. Ushobora kunkurikira kuri Instagram, ujye muri telefone yawe wandikemo Claudette@Nsengimana ubundi umfollowinge, kugira ngo n'igihe utabonye akanya ko kuza hano kuri YouTube ngo ukurikire inama y'umunsi, ujye ubasha kumenya bimwe mu byavuzwe mu yatambutse, bityo ntusigare inyuma cyane. Kandi ndabashimira by'umwihariko ku rukundo munyere ku munsi. I will never ever take it for granted. Imana ibahe umugisha, ndabakunda. Wawe uzabuhagarike smartphones nziza zigezweho cyangwa computers, speakers zidunda, accessories za phones janye na style zawe. Gana the new species wabasanga kwa makuza iruhande rwaho binjirira muri parking yaho cyangwa kuri www.thenewspaces.com. Bakaba bakora na delivery cyangwa ubahamagare kuri 0781 4143. Ni the new species, beyond expectations.